Ni abanyeshuri bo muri kaminuza ya Davis College bahawe ibiganiro byerekeye amahirwe yo kwinjira mu marushanwa ya Capital Market University Challenge gutangira kugura imigabane ku isoko ry'imari bakiri bato mu rwego rwo kuzamura ubukungu bwabo. Baganijwe kandi ku muco wo kwizigama bategura ejo hazaza binyuze mu kigega RNT Iterambere Fund. Ibiganiro by'uyu munsi byari bijyanye no kuinvestinga, gushora. Icyo nungukiyemo nuko investinga akugira ngo dukoreshe amafaranga yacu mu bintu bitadufitiye akamaro bityo tukazabasha kubaho neza ejo. Nashakaga kuba nanjye nakumva ese bigenda ute, babikora ute, uburyo ushobora kwisevingira warangiza ukazunguka mu gihe kizaza. Umuyobozi mukuru wa sosiyete y'ubucuruzi ikora ishoramari muri Rwanda National Investment Trust, Jonathan Gatera, yibukije aba banyeshuri ko bagomba guhora bazirikana ko akimuhana kazi imvura ihise, bityo batangire kugura imigabane ariko banatekereze ku hazaza habo bizigamo. Nk'abanyeshuri rero kimwe n'abandi bakiri batoya, twivuza ko bagira uwo muco wo kuzigama aho mbere y'uko agira ikintu cyose akora, akabanza akagira icyo yizigamira, kuko kuzigama byagaragaye ko bifasha umuntu ku giti cye ariko n'igihugu. Igihugu turabikeneye kuko akimuhana akazi imvura ihise. Migisha Magnifique, umukozi w'ikigo kigenzura isoko ry'imari n'imigabane, yabwiye abanyeshuri ba Davis College ko batagomba kugaya ubuke bw'amafaranga bafite ngo bizigame cyangwa ngo bagure imigabane, ngo cyane ko kubaka ubukungu bya nyabyo bihera kuri bike ujya kuri binini. Iyo muri twaberetse yuko kuva ku mafaranga y'u Rwanda 2000 yonyine inoti imwe mu 2000 bashobora gutangira kuzigama no gushora imari. Kandi ni byiza yuko urubyiruko, abanyeshuri bagira imyumvire yo kumva yuko kuva mu myaka mitoya cyangwa ukiri mutoya watangira kuzigama no gushora imari. Aya marushanwa azwi nka Capital Market University Challenge agiye gukorwa ku nshuro ya 10, agakorwa abanyeshuri bahabwa ubumenyi mu bijyanye no gushora imari, bityo hakazabaho ibazwa, abatsinze bagahabwa ibihembo birimo imigabane ku isoko ry'imari n'imigabane. Uwitonze Providence Shadia, i Kigali.